ubwo atugenje abagezi bana bibaje kumutera inda y'umwana wa mbere w'umuhungu nyuma yaho yaje gusara ari umwana ufite imyaka 18 ubwo ni ukuvuga ngo we yararorongotanye akurikira yakurikiraga batazi uvuga ngo we yabaye muri ubwo buzima bw'ubusazi ahetse n'umwana kugeza ubwo umwana kuri amenye kugenda nibwo ubuzima bwagiye bugaruka buhoro buhoro cyakoze se uyu mwana ejo bundi aje kudusura muzanira ikanzu n'umupira muzanira ntago aragaruka ubu ari i Kigali. All right, subwa mbere kandi subwa nyuma kuri microphone. This is EKTV Shows. Tubahaye ikaze mwese. Abenshi duturuka mu miryango iciye bugufi, mu mazu asanzwe rwose ndetse mu cyaro. Turahatana cyane atari ukugira ngo twigaragaze cyangwa ngo tube mu mishanwa n'uwo ari we wese, ahubwo turashaka gutanga umusanzu ku gihugu ndetse n'umuryango nyarwanda muri rusange. Imana ibidufashemo. Turi mu karere ka Gisagara, aho turi hafi y'i Burundi neza Kanyaru. Dufite umubyeyi uturi imbere, yatubwiye ko afite ubuhamya bw'ubuzima bwe bw'uburyo ki mikurire ye mibereyeho kugeza by'aka kanya. Reka tumwikaze, tuguhe ikaze. Witwa nde? Yabaragiye Claudine. Witwa Yabaragiye Claudine. Ufite imyaka ingahe? Imyaka 23. 23. Ukiri umwana se kandi nkabona umeze nk'aho ukuzemo. Hanyuma tusangize urugendo rwawe rw'ubuzima kuva uri umwana kugeza uyu munsi. Tubana n'iwacu ku Gikongoro, twari abana bane. Twari dufite umuhungu bita Muzehe n'umukobwa bita Ingabire na Mukamusoni. Ubwo nyine twabanaga mu rugo, intambara ibaye nico kwanjye turatatana turaburana. Intambara cyangwa jenoside ibaye? Tuvuga jenoside, ntabwo avuga intambara. Tuvuga jenoside yakorewe abatutsi muri 1994. Ndiruka njyana no mu bihugu bya kure, niruka njyenyine twaraburanye n'abo bakobwa bacu, sinari nzi n'aho bagiye. Ndiruka ibihugu byose ndabigenda ndabyiruka, ngezeho nza gutungukira ahantu hitwa Kibeho. Yego, muri Nyaruguru. Kibeho mageze najya ndangarira ibyaho n'amakiliziya yaho, nza no kureba hari ibiti by'imezo nibare mbona imodoka ihagaze. Ubwo noneho mbona abantu barimo, ndiruka ndabateka njye kureba nanjye yenda banjyana ndagenda. Bahita abagabo babiri barambwira bahita banyuriza mu modoka, baravuga ati uyu mwana nawe tumushyiremo tumujyane. Bahita ajyamo, bahaga n'abana amabiswi n'ibiki, nsanga n'amabiswi nyine yarashize bashyiramo. Aho twari tugiye sinari mazi nyine nabonye tugenda muri iyo modoka ifunze. Ababyeyi bawe mwari muri kumwe nibwo mwatandukanye? Twari twaratandukanye iriya ku Gikongoro. Ubwo noneho turazana nazaho njya, turazana tubona batugejeje hano imamo. Tuvamo hari nijoro nimugoroba nijoro. Nzana n'abandi baje no kubera harimo ababazi no nza mbakurikira ntazaho njya. Noneho turaza tugera hariya kuri Muhabo, bamwe bacuka ndabakurikira. Umukecuru bita Nyiraburindwi Floride yumvise ndimo ndarira ahita ambwira ngo ngwino hano ndi nyoko, ahita amukurikira tujyana imbere. Bandera gutyo mbana n'umumama bita Nyabuhoro Marita njya niwe marerera umwana arakura, bahita bashyira no mu ishuri ndiga, bose ndiga kugeza igihe cyo kigeze hita nifatira inzira njya za Kigali mbimusha, ngenda mbaho gutyo ndaza. Tukidaho wari utubwiye ati jyewe ubwo ababyeyi twatandukaniye ku Gikongoro ndahunga ntungana n'abandi, aho tugarukiye nza kwisanga ndi hano. Ababyeyi bawe mwatandukaniye wamenya amakuru yabo cyangwa se byagenze gute? Amakuru yabo ntabwo yanze, sinzi nuko bimeze. Mama yitwaga Burensi, papa yitwaga Karambizi. Ni ukuvuga ngo ntabwo uzi nimba bakiriho cyangwa ntabwo bizi? Sinzi n'amateka, sinzi ndanasubira nawe ku Gikongoro.
se kubera icyo tagize mfate uko bavuga ngo umuryango wanjye menye nimba bagihari cyangwa batagihari na kuruwaruje baraje bajyana marisiti yanjye mbabwira uko bimeze ubwo ni ukuvuga ngo ntabwo uzi nimba ababyeyi bawe bariho cyangwa nimba barapfuye wari ugeze ugira inaha muri mamba urirwa n'umukecuru avuga ati ngo mama wawe ngwino tujyane kwibanira kuvuga ubuzima bwari bimeze gute byari bihagaze gute ubuzima ni uko narigaga ubuzima bwe bwarahagaze yaje kurwara indwara yo mu mutwe arasara igihe kirekire umwana wa mbere yari bamubyaje amakuru ye ndayazi turaturanye mu mudugudu wa Muhabo ni ukuvuga ngo n'umwana uko yabatekerereje niko byari bimeze we yarazimiye atandukana n'abo bari bari kumwe ubwo ni ukuvuga ngo we yararorongotanye akurikira yakurikiraga abatazi yisanga muri gisagara nyine hano mu kagari ka Kabunge umudugudu wa Muhabo abo babyeyi bose ababyeyi baramureze batandukanye nyuma yaho yaje gusara ari umwana ufite nk'imyaka 18 ubwo ata ubwenge abagezi ba nabi baje kumutera inda y'umwana wa mbere w'umuhungu ubageze no gutangira ishuri rifite nk'imyaka ubwo rero ni ukuvuga ngo we yabaye muri ubwo buzima bw'ubusazi ahetse n'umwana kugeza ubwo umwana kuri amenye kugenda nibwo ubuzima bwagiye bugaruka buhoro buhoro abo babyeyi babanaga nabo b'abanyempuhwe bamuvuza bamuvuza noneho agenda agarura akenge n'ubundi satani ntiyahuze yabarongeye bamutera inda y'umwana afite ariko ni ukuvuga ngo afite abana babiri ni babiri ariko iyi nda y'umwana afite we urabona ko ubwenge bwagiye bugaruka ubwonko bwagiye bugarukamo kugeza n'uyu munsi ariko n'ubundi nta mibereho yiwe afite nta mituweri agira ntagira haba ahacumbitse ayaharambiwe arahava akajya ahandi n'ubwo buzima abayeho nta cyerekezo afite ni ukuvuga ngo ntiyigize ashaka umugabo yisanze umugabo n'abo ngabo nyine baba bamuhohotera atazi nyine bakamukubirana gutyo akisanga yatwise yabyaye gutya ubundi atungwa n'abaturage gusa amaze kumenya ubwenge bwo gukora yicira inshuro ariko ntagira haba mu buzima bwiwe n'izunguzungu nibyo bibazo afite buriya rero ntabwo yari gushobora kubibasobanurira neza byose kukwigisha intagamizi hari n'igihe bavuga ngo ndarwaye ngo naba nikoreye imitwaro nkagenda asubira inyuma ubwo nyine nimba bimubyiye byari bimuri mu bwonko tihagarara yarahahagararaga guhera mu gitondo kugeza nimugoroba nimba wamunyuzeho ugenda ukongera ukamunyuraho ugarutse nuko byari bimeze n'umwana mu mugongo yararamye areba mu zuba ubuzima yabubayemo n'uyu munsi nta cyerekezo afite nta mituweri nta cyiciro nta shinge nta rugero yibera ahabwa cye yagiye hariya ubwo ahakunze ntihabuka ubwo gusa abasha gukorera nyine utwo kurya bamuha ariko ku rugero rutari urw'umubyizi ambaye nka 500 abo bana wababyaye ufite imyaka ingahe nari mfite 22 ni ukuvuga ngo yababyaye ufite imyaka y'ubukure abo bantu baguhohoteye se ntabwo leta yaba yaraye kurikiranye ireba abo bantu baguhohoteye urumva bagufashe ku ngufu bantu bitari ibintu mwumvikanye ntabwo baba baramukurikiranye ngo bamenye impamvu y'abo bantu bamuhohoteye babakurikirane nta kubakurikirana guhari gusa umwana mutoya we numva umuhungu waba waramuteye inda y'umwana yenda kwa sebukwe baragerageje kwemera umwana sinzi niba hari icyo bazamufashaho ariko uwa mbere nta makuru uwa mbere ese uriya mwana w'umuhungu ni umurundi aho n'abagaraje adusura nyine kumwe abakobwa bakundana n'ibyo kugera mu byacu nyine ndamubwira ariko nyine ntabwo tubana ntabwo mubana nawe yaraje nyine mujya muri ibyo byanyu adutera inda ahita yigendera uza ahantu ari se Burundi hano mu Rugasa none ubuzima bw'aba bana babiri ubayemo kandi ari wowe ubarera wenyine utari kumwe na se wabo bihagaze gute nyine ndagenda nka pagasana n'igihumbi aha yabona ari menshi nkabagurira kenda
tubibutsa abakunzi mudukurikiye ko uyu mubyeyi yatangiye atubwira ati jewe nari natandukanye n'ababyeyi banjye ku Gikongoro atura muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 ndahunga intunga genyine ndarorongutana mu bihugu bitandukanye ababyeyi banjye kugeza n'ubu sinzi nimba bariho cyangwa se sinzi nimba barapfuye bisa nkaho akeneye no kuba yamenya ngo ababyeyi banjye se bariho se ababyeyi banjye barapfuye ese abavandimwe banjye bo barahari cyangwa bihagaze gute bimeze gute mu badukurikiye hagira ushishoza abe yareba nimba koko uyu muntu amuzi cyangwa azi inkomoko ye cyangwa azi aho abantu ve baba bari cyangwa se baba ari ababyeyi be nimba bakiriho cyangwa abavandimwe nimba bahari akaba yamufasha akamushyigikira akaba yamenya ahakomoka ahaturuka turacyakomeza nyuma yo kubyara aba bana kugeza uyu munsi gihagaze gute gifashe gute ubuzima bumeze gute ntabwo aragira igihe cyo kwiga azajya kwiga ari kuzajyayo kwiga muri uyu mwaka icyenda afite imyaka icyenda ko yakererewe se nta bushobozi ngo yaba afite urabona nk'inkweto cyangwa imyambaro y'ishuri n'utwo dukayi batangirana mu wa mbere ntabwo uyu nguyu yagira ubwo bushobozi bwo kubacira iyo nshuro kandi bamuhera amafaranga atuzuye n'umubyizi kuko baramupinga bitewe n'uko bazi ko mu bwonko hatukuwe baramukoresha agakora akavunika ariko ntabwo bamuhera amafaranga angana n'ayo umuntu muzima yakorera ubwo rero bakurikirana ngo bataburara batabwirirwa agasabune ko kubamesera cyangwa yasakura agasakura ku kenda ariko urumva ko kwikaranga muri ibyo bintu by'ubuzima bw'abana babiri n'ubwiwe ntabwo yabishobora kandi adafite icyerekezo cy'aho yicaye n'ahagana kereka afite nk'akantu ahinga kiwe ntabwo nimba acumbitse aho uyu munsi ejo araba yagiye ahandi ubwo ni ubuzima bwe n'izunguzungu ubuzima bwiwe ni uko bumeze kereka ari nk'umuntu yenda ubucumbikiye akavuga ati uyu mwana akeneye ubuzima bwo kwiga akamenya ejo hazaza he yenda akaba yamukorera ubufasha bwo kumufasha akamwunganira akaba yamuha nk'akwiga ibyo bikora bakeya rero twese ntabwo turi abakirisitu n'abazinduka bajya gusenga ariko ntabwo bakurikiza ibyo bize ubu ngubu ejo bundi nari naguze igitenge cya bibiri nagira ngo nzakidodesha ngo n'imyenda nzambara birumvikana abantu badukurikiye haba hari abantu bababaye babaye ushobora kuba wicaye aho nta kibazo ufite ariko ukabona umuntu nk'uyu ubabaye kandi ni ibintu bigaragara ubuhamya buba bwinshi ubuhamya buturemera amateka ubuhamya butuma hari benshi bukomeza ukumva ubuhamya bwa mugenzi wawe ugakomera ukavuga uti uko biri kose ntabwo ari byo ubabaye gusa ariko hari n'utababaye aka kanya ushobora kuba yagira icyo akora kuri abo bababaye birumvikana umuntu buri wese aba afite urugendo rurerure rw'ubuzima aba yaranyuzemo niyo mpamvu tuba hano kugira ngo tubagezeho uwo nguwo wifuza ko yasangiza abantu ubuhamya bwe bidafite icyo bimutwaye kugira ngo agire abakomeza cyangwa n'abo bakomeye nawe bamukomeze reka rero ntabwo turi butinde namwe murabibona yabyivugiye ati biragoye uyu munsi aho ndaye siho siho nirirwa aho niriwe siho ndara ati ubuzima ni ihurizo rikomeye cyane ariko wowe wumva ko bimeze neza udafite ubuzima bwakubereye ihurizo ubishimira Imana nawe ufite ubuzima bwakubereye ihurizo kinakubereye ihurizo ukomere kuko si wowe wenyine ntabwo ari wowe ufite ikibazo gusa kuko isi yose abantu benshi barababaye reka dukomeze abo bababaye ariko tunasabe abo batababaye cyangwa se nibura abo bafite agahenge badafite umubabaro ungana n'uwabo bandi
bajye babasanga babakomeze turagushimiye cyane mubyeyi kandi tugusaba ngo ukomere unakomere pe ukomere kandi kigabo utwazanye igitwari kubaho kubaho nicyo gishoro sibyo kubaho nicyo gishoro nta muntu ujya umenya icyo imana iba yaragennye mu buzima bwe nta muntu ujya umenya icyo imana iba yarateganyije uzakora mu buzima bwe reka dusoze tukubwira ngo ukomere kandi wihangane kubaho nibwo butwari kandi kubaho nicyo gishoro bakunzi ba IKTV show reka tubashimire kuba mwadukurikiranye ku buhamya bw'uyu mubyeyi ntabwo turi butinde cyane ngira ngo ubuzima bukubiyemo uko yahoranye n'ababyeyi be ubuzima bukubiyemo imibereho y'aka kanya nuko yagiye afatiranwa mu buzima bitewe n'imibereho n'iki akaba akamubyaza n'abamubyaje nabo bagahita bigendera bakamusiga ntibakirengagize inshingano zo kumufasha kurera ibyo byose mwabyumvishe reka tubashimire tubasaba ngo hagize uwamugira telefone reka tubashimire tubasaba ngo uwaba uwabona nk'iki kiganiro abaye muri hafi cyangwa se ari n'uwifuza kuba yamushyigikira akaba yamusura akamuganiriza burya no gusura umuntu ukamuganiriza ukamuba hafi ukamwereka yuko burya hari abantu bamwegereye ukaba hari n'ikindi wakwifuza kuba wamwunganira mu buzima turaza gushyiraho nimero mushobora kuba mwamubonaho kugira ngo uwo nguwo ufite uwo mutima wo kuba yamuba hafi abe yabikora ku rukundo imana yamuhaye turabashimiye cyane this is IKTV show murakoze cyane nakagaruka